Faizan. Amazina yanjye bayita Faizan Hamid. Tutarajya kuri ubwo nsigaye narinjiye mutwe bita Jaish. Hari umutwe w'ibigiye gukorera muri Pakistan bita Jaish. Ubwo narabwiye ngo ibintu by'ibyo ngibyo by'ubindi bigiye bicukumbuye bigeze imbere. Umwaka ushize ninjiye mu mutwe witwa Jaish, ni umutwe twakwita w'ibyihebe byo muri Pakistan. Nyuma yo gutegereza umwaka, Imana yaje guha umugisha umunsi nari ntegereje. तक पूरा होने जा रहा है। Intego y'ubuzima bwanjye ubu ngiye kuyuzuza. Ubu nibwo butumwa bwanjye bwa nyuma mfitiye Kashmir. Kashmir, igihe muzabona ino video, muzamenye ko njye nzaba nageze mu ijuru. Intambara yanjye nyirwanirira Kashmir. Icyo ndwanirira ni ukwishyira ukizana no kwibohora, inshallah. Ahita akupa. Akenshi umuntu nk'uwo nguwo aba ameze nk'ugiye kwiyahura. Iriya video sasu wayifashe, iyi ni video umuntu yifata avuga ati: "Ngiye kwiyahura, nimuzabona iyi video ngiye nzabona narapfuye narigiriye mu ijuru." Niko biriya byebe byiyumvisha ko iyo upfanye n'abakafiri n'abantu batemera Imana, Allah subhanahu wa ta'ala aguha icyitwa arijana, ni ijuru ryacu nk'abasilamu tuzajya. Amakuru atari ivumbi muri Srinagar, badusubije inyuma umwaka umwe mbere y'uko iriya video uriya muntu ayifata. Hari ahitwa ngo ni Mansehra muri Pakistan, 2018 n'udutatu. Operation All Out yagenze neza. Abari bari muri Ruhanakana muri Pakistan, ibyaye byari bihari byabashe kwicwa. के बाद मार गिराया है Indian government. Ni operation yatwaye amasaha 28, 48. Terrorism का सफा। Ndetse ibyebe byishwe. बरसों की मेहनत हफ्तों में बर्बाद। Umwaka wose dukora cyane, ibyo twakoze byose Abahinde babirimbuye mu gahe gato. Abanyepakistani barakaye. अरे मुजाहिदीन जल्दी पकड़े जाएंगे। Indwanyi zose zizeraga mu kubohora Kashmiri ziraza kubihomberamo. Kwibutsa, Kashmiri ni intara. Ubundi Ubuhinde bwahoze ari igihugu kimwe. Bigeze aho babonye ubwigenge, Umwongereza agiye, Abasilamu baravuga bati: "Rero aba Bahinde basengera bino bigirwamana byabo bazatwica," kuko nibo bari benshi basa nk'abafite ijambo. Nabo bati: "Bano basilamu bazatwica." Bya bintu by'amavangura y'amadini, bahita bikatamo ibice bibiri. Abo mu majyepfo bahita bakora igihugu cyabo cyitwa Pakistani, abo mu majyaruguru bahita basigara ari Ubuhinde. Ariko bagira intara imwe yasaga nk'aho n'ubundi yasaga nk'aho yigenga, iri ahantu ariko ibihuza ibyo bihugu byombi, yitwa Kashmiri. Iyo ntara rero, guhera icyo gihe bagabana iyo ntara, bahora bayipfa. Hari agace kamwe kaba gasa nk'akayobowe na Pakistani kuri Kashmiri, hakaba n'akandi gace kayobowe n'iki? N'Ubuhinde. Ariko nyine bose bahora bapfa ubwo butaka bwa Kashmiri, bavuga ati: "Kashmiri niyo yanjye, niyo yanjye." Kashmiri ikaba intara nini. Niyo bavuga intara, ntugire ngo ni nk'iyi y'amajyaruguru yacu. Kashmiri iruta u Rwanda inshuro nyinshi cyane. Ni intara nini cyane kandi ifite ibintu byinshi cyane abantu bakenera. Ni intara nziza, ubundi bahita ngo ni ijuru rito, hasa nka paradizo muri Kashmiri. Bahora bahapfa. Rero twagiye ubwo, mba ngira ngo abantu bahora bumva ngo Pakistani n'Ubuhinde bapfa iki. Ushaka kumenya byinshi, izo nkuru mba narazikoze kuri YouTube. Ujye ujya kuri YouTube ubyumve, yitwa Rock Entertainment. लाए थे कश्मीर की वादियों में। Bitwara imbaraga nyinshi kugira ngo dukwirakwize iterabwoba muri ntara ya Kashmiri.